dore ibyo Uwiteka yakoze muri ibi bihambaye, dore icyo abasenzi basenyeye, dore icyo abagisha Imana, dore uburyo bwiza maze mujye dushima abashi benshi turi kuzuye Imana turi icyubahiro. Muri mwanya mugendereye nakire umubyeyi w'urugo ushumba wacu kugira ngo yakire abageni kandi yakire abashyitsi. Reka dukomere amashyi abageni bacu basa neza, nabishimye cyane. Reka tube twicaye namwe mushobora gushyira hasi. N'abandi babikoze n'abandi biteguye kubikora mu ijambo rivuga ngo ikaze mwishinganisha imbabazi z'Imana. Ben bwirira mugeni wawe Pamela mubwire reka kureba indabo gusa mubwire Ben mubwire ikaze twishinganisha imbabazi z'Imana. Nawe mu rusengero ukora icyo pastor avuze. Imana ishimwe cyane. Mbwira umubatika ngeze kumva mu bukwe umusaza yamanitse ukuboko ari inyuma, amanitse ukuboko umugeni ahita arahwereye kubita hasi arahwera. Bajya mu byo kure yari mu mugeni amaze guhembuka baraza ati muzehe harya n'icyo ashaka kuvuga, ati narimo ndashaka gusanga umuzamura ijwi inyuma ntabwo tubumva. Hanyuma bibwira umupasitori w'inshuti yanjye w'umunyagana kandi ati wowe urabivuga nka blage twe byatubayeho. Ati mu rusengero rwabo 5,000 umusore arahaguruka araza imbere afata mikoro aravuga ngo pastor nashaka kubwira mushiki wanjye ko utamukunda cyane. Imana ishimwe cyane. Nashimwe ko nta bakomedi baje hano ngo bidukore. Ko nta byavuzwe muri leta mu murenge, ko nta byavuzwe muri famiye, kuko nta n'ibivugiwe aha ngaha. Turasabye ngo iminwa ivuga bene ibyo bintu ihora icecetse iteka ryose. Uzabwira avuga ku rugo rwa Ben na Pamela azavuge ibyo kububakira no kubashyigikira no kubabera inzira zo gukira Imana babana neza. Bivuze mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mwuka Wera. Ikindi dukurikizaho nuko dusaba uza gutanga umugeni ariko bakoze ikintu cyiza. Mama Ben niwe yaje amufashe. Rero turatekereza ko ariko bikwiye kujya bigenda kuko abamama benshi ntibajya barekura abahungu babo. Haleluya.
usanga umuhungu nta umutanga arizana wenyine, ariko umukobwa akaza afasha kugira papa cyangwa musaza we cyangwa se wabo cyangwa mama cyangwa undi, n'abahungu bajya batanga kabisa ko Imana imuhanze aho ngaho. Imana ishimwe wakoze mama kumutanga, ubu yagiye kwisha. Kandi urabizi biriva mu gihe umugabo azasiga se na nyina, nta n'abavuga ngo umugore azasiga se na nyina, si ibyo. Ben yari presse nari kumaze yajya amazina y'ini Ben mugisha gusa ari birimo na Pamela cyeza zikima urongera amagisha kuvuga ngo mugisha ni presse ntabwo turabatekerana mwese madame. Hallelujah, hallelujah. So ubwo ajya rero tugiye kujya muri mwanya wo kubabaza, turabafasha hanyuma turaza kubareka bavuge akari ku mutima, ariko hari ibyo twe tubafasha kuvuga ko tubaretse mu buryo bahita muvuga ibya hahandi sinzi ndimo n'ibandi mwajyaga n'ibya twatumye twashushushe n'itwanyu. Turashaka tubafashe ibintu byacu tujya dufashisha n'abandi. Imana ishimwe cyane. Ibyo natwe turarinda duhagarara hamwe. Nanjye hano Nyarugenge umusore w'umukobwa yafashe idarapo kubera kwita imishyitsi, aravuga nemeye ko niba ari fenansi ya mbere umugabo so turabafasha kugira ngo mubikore neza. Yabahe mikoro. Ndakubaza wowe Ben Mugisha, uremera kwakira uyu w'icyeza Pamela bakubere umugore wawe umwe ukumbiwe guheba abandi bagore bose n'abakobwa bose, ukabana nawe akaramata kugeza urupfu batandukanye cyangwa Yesu aje kubajyana? Yego ndabyemera. So ndabaza w'icyeza Pamela, uremera reka yifate that's kind Imana umugisha reka yifate yawe kandi nawo uremera wowe w'icyeza Pamela, uremera ko Ben Mugisha akubera umugabo wawe umwe ukumbiwe guheba abandi basore bose n'abandi bagabo bose, ukabana nawe akaramata mugahinda ku mubiri umwe kugeza urupfu batandukanye cyangwa Yesu aje kubajyana? Impeta ibimenyetso ntabwo ari imitako, ubwo tujya tubyibutsa benshi, ibi ntabwo ari imitako by'abarundi bita ibisharizo, oya, ibi ni ibimenyetso by'isezerano ry'igihango, apana kontra, apana isezerano rishira. Iri ni isezerano ry'amaraso, isezerano ry'ubuzima. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Munyemerere mbibutseho gatoya kuri ibi baje byinshi, ariko waravuze ngo ibyaje iwawe niba bikitwa ibihumanye byiswe ibyera. Turazejeje mu izina rya Yesu, turazejeje mu izina rya Yesu. Amagambo yawe nazivugiyeho yandi atajyanye n'ijambo ryawe turayahanaguye yose mu izina rya Yesu. Turavuze ngo uku zifunze zirabagirana, urugo rwawe rurabagirana, urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Mana ntihakagire ikintu kibasha kumena ngo kinjire, bihore bifungiye mu isezerano ryawe, ubagire neza. Kandi amagambo bavuga Mana bahore bayazirikana, bayibuka ku manywa na nijoro. Urakoze kumvise gusenga kwacu mu izina rya Yesu umwami n'umukiza wacu, amen. Nikwambitse nk'ikimenyetso
cy'urushako rwera ngwaye umubiri wanjye nzakubahisha umubiri wanjye ngwaye ibyanjye byose kandi nzakubahisha ibyanjye byose nzagukunda nzakubaha nzakubahisha nzagushyigikira nzakugira inama nzagusengera nzabana nawe mu bikomeye no mu byoroshye kugeza urupfu rudutandukanije cyangwa Yesu aje kutujyana bivuze mu izina rya data n'iry'umwana n'irya mwuka wera amen. Today and every day forward, I vow to stand by your side through life's joy and challenges. I promise to cherish you, love you, and support you. To be your confidant and your greatest advocate. With all my heart, I take you as my wife, my partner, and my best friend. I'm grateful for our past, present, and very excited for our future together. I love you more than words can express, and I'm honored to spend the rest of my life with you. Yaragiye kumuririmba ya ndirimbo y'ejo bundi forever. Nikwambitse ikimenyetso cy'urushako rwera. Wahaye umubiri wanjye. Kandi nzakubahisha umubiri wanjye. Wahaye ibyo mfite byose. Kandi nzabikubahisha. Nzagukunda. Nzakugandukira. Nzakubahisha. Nzakugira inama. Nzagushyigikira. Nzagusengera. Nzabana nawe mu bikomeye no mu byoroshye. Kugeza urupfu rudutandukanije. Cyangwa Yesu aje kutujyana. Bivuze mu izina rya data n'iry'umwana n'irya mwuka wera. Amen. My best friend, you're my hardest goodbye and my happiest hello. Forever with you will be long enough. Together with you is my favorite place to be. I'm so proud to be standing here as your wife, and I'm so excited for the adventure of a married life. I'll never leave your side, and we're about to begin together. I hope I can make you as happy as you can make me. I love you more than you ever know. When you meet someone you're meant to spend the rest of your life with, you just know instantly. You have a soul so pure and kind. There is no mystery as to why people have traveled so far today. Through my struggles and endeavors, you have always had an ability to bring comfort. You're my inspiration and my motivation every day to do well in life. I love you forever and I'll always be by your side. Hallelujah. Hallelujah. Harimo amagambo yabo kuvuga ko mukunda cyazamukunda iteka ryose. Urwego rw'ubuntu kuva n'agatimba gusa kugira ngo abantu babone umugeni wawe.
23 ukwezi kwa 12 mwaka w'2023 hano muri Eglise Vivante Rebero niho hashingiriwe Ben Mugisha na Pamela Wikeza. Turemeza ko uhereye none babaye umugabo n'umugore. Turatangaza kandi ko ikimana yahuje ab'Imana yafatanije ntawe ukwiye kubatandukanya. Tubivuze mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, abantu b'Imana bose bamwite amen. Turabasaba bigire hano bashyireho umukono, bashyireho signature na paramare barabafasha, hanyuma turahita hakurikiraho undi muhango wo kubasengera, baza gusaba abashumba baranga baze kumufasha.
Thank you so much. Bambulire tulina tuwamu n'abasajja bamama abavubuka nga bavude mu Uganda. Abantu mwena baganda bange nga mwavude mu Uganda pour récupérer tous les cadeaux que vous avez et les mettre là où ça doit aller. Comme ça, on va prendre ce temps pour l'utiliser afin de danser. Respect that the bride and groom requested me that should you have brought a gift, allow the team from protocol that will be collecting that gift from your table and put it where it should be. And then write your name to make sure that the bride and groom recognizes your gift. So allow, if you might have left your gift into the car in the parking, please grab it, make sure that you have it with you, so that the protocol team, when they'll be collecting it from the table, is going to be much more easier. In Uganda, to make sure they understand also, basajja bamama bavubuka balengamba nti obw'embaga eno abantu nga mulina twasenderanaga mu mulenzi kera amatorero yari ahari. Ubu rero mbere y'uko imihango yose ikorwa, rero sinakubwira ngo twamureraga dutya, twamufataga dutya, ngo nawe uzamufata utya. Si uwa mbere tuguhaye, natwe nari n'uwanyu, nugaruka nanone tuzakwakira kuko dusanzwe tukwakira. Muvandimwe rero udasanzwe nsabe bomba mukora umurimo afata ibyicaro, ubundi inganzo ngari nazo zitegure mu kanya ngiye kubaha rugari kugira ngo igitaramo cy'umugoroba kibe akataraboneka. Inganzo zitegure
I'm not gonna build it, just a land. Welcome. Hey, good to see you too. ariko nugira ko ati